Akagari barubiritsi murenge bekanumbe akarere bakaba kaba kitukiro nitwa Evariste Nyagasaza Abamugaye Abamugaye tukaba dushima cyane radio Pacis yatugejejeho ibyiza byinshi abenshi twayumvaga imaze imyaka ibiri abenshi tukayumva tukayumvira turyamye tutabasha guhaguruka made igihe kibakene imyaka ibiri muri iyo myaka ibiri mu mwaka wa kabiri tubasha kujya duhaguruka tukaza mu kiliziya gushima Imana mu mbaraga za Pacis ibyo byose ababishimira Imana ubwayo kububasha bwayo nkaba nongera gushima n'abapadiri nabo bategerezagaho ijambo ryayo bavugiraga kuri iyo radiyo ibyo byose nkaba mbibashimye Zakuzwe Kristo zakuzwe Kristo zakuzwe magaze hano magaradi abandi bavandimwe abagabuzi b'Ukaristiya ni twebwe dufasha bari abantu basaza barwaye abafite intege nke tukabasanga mu ngo zabo Ndashimira rero cyane Pacis TV na aka kanya tugize amahirwe yo kwishimira kuko idufasha muri uwo murimo cyane cyane mu gihe cya COVID tutashoboraga gusohoka mu ngo ngo tugere kuri ba barwayi igihe byashobotse tukajyayo baduhaye ubuhamya badushimira bati ntabwo twabuze misa ntabwo twabuze inyigisho kuko Pacis TV yahabaye ariko n'ubundi nitujya buri munsi tujyayo wenda nka rimwe mu cyumweru icyo gihe rero tutagiyeyo nta handi bavoma nk'uko Evariste amaze kubivuga ni kuri Pacis TV kuko yo ibasanga naho baryamye yabisobanuye ndayishimiye rero uburyo bw'imazeyo ikindi nakongeraho nk'umugabuzi w'ingoboka w'Ukaristiya nuko yadufashije cyane cyane cya gihe tutashoboraga gukora umutambagiro w'Ukaristiya hari mu mwaka washize ntago twashoboye gutambagira guherekeza Yezu ariko Pacis TV yarabidufashije ndetse by'ikirenga ubundi tumutambagiza hafi yaho paruwasi yateguye ariko icyo gihe twatambagije Yezu u Rwanda rwose turi kumwe na kardinali wacu aturangaje imbere afashijwe na padiri mukuru wacu dushobora gushengerera Yezu mu Rwanda hose icyo rero ni ikintu gikomeye cyane twashima Pacis TV yatugejejeho ibindi bagenzi banjye barabivuga murakoze